Iyi mwumva ni radio Ijwi rya Amerika. Radio Ijwi rya Amerika ivugira i Washington DC mu Kinyarwanda no mu Kirundi. Mu Rwanda mutwumvira ku murongo wa FM ku 104.3, naho mu Burundi turi ku mirongo migufi ya shortwave kuri metero 19 na metero 22. Kubadukurikira ku rubuga rwa internet mwadusanga kuri www.radio.vowa.com. Mwiriwe neza nshuti mwese, muduteze amatwi, ni Edi Rwema ubasuhuza kandi mbaha ikaze mu kiganiro muri Isanga. Muri Isanga ni ikiganiro cy'Ijwi rya Amerika kibanda ku bibazo binyuranye byo mu karere k'ibiyaga bigari bya Afurika. Ikiganiro gitumira abantu bo mu nzego zitandukanye bagasubiza ibibazo by'abakunzi b'Ijwi rya Amerika. Cyo ndi mu ntara ya Muyinga aho bita muri komine Giteranye aho bitatura. Ndi hano Kampala, Uganda. Ndi mu gisagara cya Bujumbura. Ni ikiganiro kimara isaha kuva saa 10 kugera saa 11 buri munsi, kuva kuwa mbere kugera ku cyumweru. Nawe turagutumiye. Kurikira Ijwi rya Amerika aho uri hose, haba kuri radio, kuri telefone no kuri mudasobwa. Nawe turagutumiye. Ntuziheze, uraritswe buri munsi saa 10. Ikiganiro ni muri Isanga muri studio ya 7 i Washington DC. Muri kumwe nanjye Edi Rwema. Autisme ni indwara ivukanwa, kenshi abana bayivukana barangwa n'imyifatire idasanzwe itandukanye n'abandi bana. Amakuru dukura mu nzego z'ubuzima agaragaza ko indwara ya autisme akenshi irangwa n'ubumuga bugizwe no kugira ibibazo mu mvugo, gutinya guhuza amaso n'abandi, uburakari budasanzwe n'ibindi. Ababyeyi babo bana bahura n'ibibazo byinshi bisaba kuba ufite ubushobozi bwo kubitaho, dore ko mu bihugu bikiri mu nzira y'amajyambere n'ibikenye bihenze cyane kwita kuri abo bana, kuko kenshi bakenera gukurikiranirwa hafi buri mwanya. Kwita kuri abo bana bisaba ubumenyi bwihariye. Ikiganiro muri Isanga cya none kiribanda ku kibazo cyo kwita ku bana bafite indwara ya autisme. Muri studio turi kumwe na Pastor Julien Kabirigi Kabanda. Uyu akaba yaratangije ishuri High Hopes ryita ku bana bafite indwara ya autisme. Pasteur Kabanda, ikaze cyane mu kiganiro muri Isanga ku Ijwi rya Amerika. Murakoze cyane ku mikazi. Murakoze cyane. Urakoze nawe kuba watuboneye umwanya kugira ngo tuganire. Turi kumwe kandi na Bwana Clement Kirenga. Uyu ni umubyeyi ufite umwana wavukanye autisme. Bwana Kirenga, nawe ikaze cyane mu kiganiro muri Isanga. Murakoze cyane, ndabashuje. Urakoze nawe kuba watuboneye akanya. Reka duhere kuri Pasteur Julien Kabirigi Kabanda. Watangije ishuri ryita ku bana bafite uburwayi bwa autisme. Mbere na mbere ujya gufata iki cyemezo, wabwira abakurikije Ijwi rya Amerika hirya no hino ku isi aho wagikuye n'icyatumye ufata icyo cyemezo cyo gutangiza iri shuri? Yego, urakoze cyane Rwema. Ndabashimiye kuba mwanyakiriye uyu munsi. Igitekerezo gituruka ahantu kuri gihe ubwanjye, gituruka kuri experience nagize nabyaye umwana wanjye wa gatatu, arimo arakura mu mikurire ye, ngenda mbona ibintu bidasanzwe, ngenda mbona arumva iyo umwana ari uwa gatatu bufite uburyo wabonye babiri babanjirije, mbonamo ibintu bidasanzwe. Ntiyashoboraga kuryama ijoro ryose, yarariraga cyane cyane, biri abnomo, n'utundi tuntu twinshi ababyeyi bagenda basangira, bituma rero ngenda nyibuka ubuvuzi butandukanye. Nari ntaramenya ibyo ari byo, ngenda ngera ahantu hatandukanye hirya no hino kugira ngo nshobore kumenya mu bavuzi b'abana ibyo ari byo. Kuki umwana wanjye adasinzira, atangiye kwegera hejuru gato,
akantu kose kajyanye n'ubusaku akabafunza amatwi ukabona ntashaka ibyo mu bantu ashobora kureba umuntu mu maso utuntu nk'utwo twinshi bituma rero ngenda ndeba ahantu hatandukanye bamwe bansobanurira bimwe abandi bansobanurira ibindi urumva icyo gihe umubyeyi aba afite umutima uhagaze kugira ngo abandi kwanza amenye icyo umwana yabaye cyangwa uko yakuze n'ibice arimo arakura gute aho rero niho havuga igitekerezo cyo gutangira ishuri ryita kuri bano bana bavutse mu buryo butandukanye niko navugana bw'abandi mu buryo bumwe n'ubundi igitekerezo cyiza ari uko mbonye abandi babyeyi bafite aba bana ariko banze kubyemera ako sinzi ko mukumvise neza habanza kubaho kwanga kubyemera ko umwana afite ikibazo surtout hano muri Afurika mu bihugu biri mu nzira y'amajyambere akansanga batangiye kubita amazina umwana wanjye baramuroze umwana wanjye ni kigoryi umwana wanjye ni kidebire kudakunda uwo mwana bimba umutwaro ntashobora gusobanura icyakabiri cyampaye ibyo ngibi icyo gitekerezo ni depression sinzi ko nayita nasanganye ababyeyi bafite aba bana urakoze cyane Pasteur Kabanda bwana Clément Kirenga nawe uri umubyeyi ufite umwana ufite ikibazo cya autisme Pasteur yaravuze ko ababyeyi benshi kenshi usanga banga kwemera ko bafite abo bana ndetse nabo bafite ugasanga barimo barabahisha ariko nawe uri mu babyeyi ba mbere baza kwisonga mu kuvugira abo bana ndetse no kwemera ko icyo kibazo kiriho wowe ikigutera intege ni iki murakoze cyane ndashuhuje na Pasteur Julien yasashimwe nibonda ko kintera intege icya mbere nuko nabana kugira ngo byakire nuko nagize umugisha wo kumenya gushakisha amakuru byaba ari kuri interineti no kujya mu bihugu bindi bitandukanye nkabona yuko n'abandi bafite rero amakuru kugira amakuru nicyo cyatumye ndyakira vuba kandi ikindi cya kabiri nagize n'umugisha wo kumva ihame ry'uburinganire n'ubwuzuzanye hagati y'ibitsina byombi bigenda bigakoma n'uko harimo ikintu cyo kudaheza muri rusange cy'uko wakwakira umuntu uko ateye kose kandi numvaga yuko naje no kumenya yuko uyu wa mubyara ari uwawe ariko no kumva yuko nta kundi byagenda nyine ni wowe ugomba kumwakira uko ateye rero ibaza ko ariho imbaraga zavuye ariko ikindi gikomeye ni uko nahuye n'ababyeyi bandi bo mu Rwanda tukaba dufite n'ihuriro aho duhurira tugaterana intege rero nicyo kintera intege muri rusange urakoze cyane hanyuma Pasteur Kabanda nkuko wabivuze bamwe mu babyeyi ni ikibazo kwemera ko bafite abo bana ariko kenshi abashakashatsi bavuga ko igitera icyo kibazo nuko abo bana kenshi usanga babereye umuzigo ababyeyi cyane cyane mu bijyanye no kubitaho kubarera ndetse no kurera abandi bana kandi ugomba no gukora indi mirimo mu bihugu byateye imbere usanga bafite ibigo byazobereye mu kwita kuri abo bana ariko mu bihugu nk'u Rwanda ibyo bigo biracyari bike cyane ndetse ikigo cyawe kiri muri ibyo bike bishobora kwita kuri abo bana kugira ngo wite kuri abo bana bisaba bushobozi bungana iki biragoye cyane yuko ntekereza ko nko muri ibi bihugu biri mu nzira y'amajyambere kiracyari ikibazo mu kuri mu by'ukuri ntekereza ko ikintu bigenda ahubwo birebire mvugishije ukuri nanjye natangiye kuri iryo shyaka ryo kumva nahuza first of all ababyeyi kubaganiriza kuko numvaga pain akababaro bafite n'ibindi bintu byinshi bijyana nabyo kandi numva nanone mfite ishyaka ryo kubona ahantu aba bana barerwa bakunzwe bitaweho kandi babona ibyangombwa byose bibagomba kandi tunabasengera nk'umupasiteri urabyumva noneho mbitangira n'ishyaka ngeze hagati nibwo namenye ko birahenze cyane kuko birasaba
birasaba ababitaho batandukanye bitameze nko muri aya mashuri yandi abana abo bita bavutse bujuje hano babyita cyangwa bari nomo amashuri yandi ntabwo ameze nk'aya ngaya y'aba bana bautizme rero biri very expensive birahenze cyane yego hanyuma kubijyanye n'ubwo burezi bwabo no kubitaho nk'uko wari ubivuze bisaba ubushobozi bisaba kuba umuntu abizobereyemo mu bihugu nk'hano muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika usanga ibigo nk'icyo cyawe leta ibitera inkunga kugira ngo abo bana bumve ko koko bitaweho ndetse n'ababyeyi bagire ishyaka ryo kohereza abo bana muri ibyo bigo ku giciro cyo hasi hari icyo leta ibafashamo kugeza ubu icyo leta idufashamo ni kudufasha kutubwira kuduha ubumenyi mu bimwe na bimwe no kutuyobora ariko ntabwo biragera ku rwego rw'uko badufasha financially sibye ko icyizere dufite ko bizagerwaho kuko haje kubonekamo abana bari kandi benshi bari mu miryango itishoboye aba rero urumva biragoye cyane kugira ngo babone aho bajyana ababyeyi babajyana ikindi nashoboye igihe kumenya personnellement nuko bano bana bari mu miryango kwanza itanishoboye ni n'abahungu bari affected cyane kuko banafatwa nabi aho twashoboye kugera bafatwa nabi urumva n'imyumvire irimo ikiriritse umwana azana umukoshi ni kiburiya azana umwaku atuma imyumvire itarashobora gusobanuka kugira ngo bamenye bagihaye awareness yo kubwira ababyeyi ko ntabwo uyu mwana yazanye umwaku ntabwo uyu mwana yuzanye umukoshi ari umukoshi sinzi ko murabyumva rero haracyari urugendo ariko birimo biraza kandi tuyigiye ko Imana izabidufashamo na hano muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika usanga tuvuge nk'urugero abantu bita kuri abo bana ugasanga babise ngo n'abana babaswa niho kubatesha agaciro ndetse no kubasuzuguza ariko bwana Kirenga wowe kubijyanye no kwita kuri abo bana nk'umubyeyi babigusaba gukora akazi kawe gasanzwe ariko n'uwo mwana abakeneye kurerwa no gukurikirana isaha ku isaha wowe tubwire ibibazo muhura nabyo ndetse n'abandi babyeyi bagenzi bawe bahura nabyo ni nk'ibi murakoze wenda ntarajya kuri ibyo bibazo najya mbanze nganire pasteri hari imvugo zimwe ababyeyi bafite abana bafite ubumuga cyangwa bafite ubumuga muri rusange tutajya dukunda gukoresha ubundi umuntu ufite ubumuga opposite yabo ntabwo ari nomo kuko opposite ya nomo ni dead aba yarapfuye ubwo rero habaho umuntu ufite ubumuga undi akaba atabufite ubuzima cyangwa se nagira ngo ako kantu gusa kumvikane kuko n'amasezerano mpuzamahanga dusabwa gukoresha imvugo itabakomeretsa cyangwa ikomeretsa ababarira ariko birumvikana ntabwo ndimo gukritika pasiteri ahubwo nagira ngo ako kantu nkakosore yose rero ku ibibazo duhura nabyo nk'ababyeyi icya mbere nyamupasiteri yakivuzeho ni sitigima cyangwa se ikintu kizana no guheza imvugo umwana wanjye ushobora no kuba ari no muri famiye abaje kudusura yamubona afite imiterere itameze nk'abana menyera akavuga ati ariko si umwana ni ikiragi cyangwa ni ikigoryi cyangwa akamuvugiraho amagambo nk'umubyeyi agakomereka nanjye ndakomereka nk'umubyeyi ikindi nk'uko mwabivuze nk'amashuri yabo arahenze cyane tuvuge niba aho wanjye ajya yishyura ibihumbi 700 ku gihembwe n'ababyeyi bake bayashobora ariko natwe biratuvuna ikindi abakozi tujyaho mu rugo ngomba kuba afite nk'abakozi babiri wenda umwe agomba kuba yita kuri uwo mwana ku buryo bw'umwihariko kuko aba akeneye ubufasha burenze ubw'abandi bana badafite ubumuga bakenera ikindi abo bakozi ntabwo baba bafite ubumenyi kuri otizime se iyo umwana arakaye aba arakajwe n'iki
hari yabarakaye bitavuze yuko agira uburakari burenze ubw'abandi, ariko uko udashobora kuguha amakuru cyangwa nawe utamwumva vuba kuko ntavuga, bigatuma arakara nyine kuko udashobora kumwumva, yabikeneye umuntu uhita umwumva icyo ashatse kumenya, afite communication ziri special. Ikindi n'ibyo barya, hari nk'ibyo amasukari, batubwira yuko amasukari amugira hyper cyangwa atuma agira ingufu zidasanzwe, n'abasanzwe bahaye ibirimo amasukari bagira ingufu zidasanzwe, n'ubwo urumva we kuko ari ibintu bikora no ku bwonko, ugomba kureba ko nta n'amasukari. Ibyo rero ibyo bitarimo amasukari, bitarimo ibyo bita gluten, ibyo birahenze cyane rwose, n'ibindi nabonetse. Ikindi ni uko agira ikintu cya rutine cyo gukora ibintu biri ku murongo, ngo afite isaha mu mutwe, nubwo twavuga ngo agira ibibazo, ariko hari n'ibyo akora byiza bihita by'abafite autisme, agendera ku murongo, afite isaha mu mutwe, yikereye kumujyana ku ishuri ku isaha runaka ari ararakara. Nivuga ngo rero ugomba nawe kuba uri ku murongo n'ibikoresho akenera, niba amwera ku gikombe cy'umutuku ashobora kuba icy'umweru. Ni ukuvuga ngo ibyo bintu byose rero ni ibintu bikenera guhora uri ku murongo, kumwitaho no kumufasha. Hari ibyo akikorera, ntiyoza, adashobora kwijyana kuri toilette, niba nijyanye ku musarani ashobora kwihanagura, muhora umurindwa, bakora susu buri kanya kureba yuko afashwa. Ni ukuvuga ngo rero rwose ni ikintu gikomeye, ariko muri rusange nk'ababyeyi kuba tudafite amakuru tutayanganya, ugasanga hari abavuga yuko bamuroze ari amadayimu ari ibiki, biranashimishije yuko umukozi w'Imana wabyumva yuko atari amadayimu, hari ababyumva yuko ari amadayimu no kumuha ubufasha bizashoboka. Ikindi wenda nasubizeho muri ibyo bibazo, ni uko bishobora no kuzana n'amakimbirane hagati y'abashakanye, iyo mudashobora kubyumva kimwe, mudashobora kumva yuko bamureze cyangwa ari amadayimoni, ubundi afite informasiyo yuko ari otisme ari ibintu bisanzwe. Ibyo bikazana amakimbirane adashingiye ku gitsina cyangwa GBV, ku buryo bishobora kuzana n'amakimbirane mu muryango, mukaba mwagirana ibibazo ndetse n'abandi bana ari abamukurikira ari bakuru be bagira ipfunwe ryo kuba mukuru wabo cyangwa umwana wabo atiye gutyo, ugasanga nawe bibakoraho bikabikorana ku bwoko bwabo cyangwa ku bitwari yabo. Urakoze cyane Bwana Kirenga. Mu kanya turakira abakunzi b'Ijwi rya Amerika, ariko kuri iyo ngingo usorejeho ijyanye n'amakimbirane mu miryango, Pastor Kabanda, ibyo nawe warubizi, hari ibyo umaze kubona mu miryango ifite aba bana bafite ubumuga bwa autisme? Yego cyane, ahubwo cyane ko ndi umupasiteri, bumva hazamo n'uru ruhande rwa counseling, kandi abenshi ugasanga ku bafite abantu bana hazamo kutumvikana ukomeye cyane. Ahubwo hari n'abo usanga rwose byazanyemo byateye n'intambwe itari ngombwa, ahubwo kubera ko batabyumvikanye. Hari n'abajya badusanga baje ku mashuri baje kubaza, ariko ugasanga nyuma y'ibyumweru bingahe umwe araje aratubwira ati nsubiza umwana wanjye ni muzima, tukamumusubiza kuko biba byabaye ikibazo icyo gihe. Umugore akazana umwana, umugabo akagaruka ati oya ndamuha kunge ndashaka kumujyana ishuri rizima, cyangwa umugabo akamuzana umugore ati oya, kuko ukatubona ko harimo ikibazo gikomeye cyane wabavugisha, ugasanga ni ukutumvikana. Umwe arabyita abadayimoni, undi arabyita ngo ni ibintu byo mu miryango, ngo iwabo w'umugabo umubyara w'abana b'ibicucu, ugasanga bafite amateme bakoresha atari meza. Ntekereza ko nubyo nyine no kubivuga imbere y'abana ugasanga ni ibintu bitari byiza, ariko ayo makimbirane arahari, kuko tubimenyeshwa n'uko usanga hari ingo abantu bageramo bagasura, ukahava habaye anniversaire cyangwa habaye iki, ariko ugasanga uwo mwana we afite icyumba ahantu muri etaje ahora amakimbirane, kuko mama arashaka ko umwana aza muri salon aganire n'abandi baje muri anniversaire, ariko papa ntashaka ko hagira umuntu umenya ko bafite uwo mwana. Akaguma ahantu iyo abandi bakinira hasi, bakamushyiramo ibintu mu cyumba, ubwo nabifashije bagashyiramo ibikinisho n'ibiki byose, n'umukozi udasohoka kugira ngo abantu batabimenye. So urumva amakimbirane arahahora, kuko umubyeyi ahora abashaka umwe umwana wanjye agere hanze mujyana kimwe n'abandi, undi atoya urajya kwerekana ko nabyaye umwana nk'uyu, ugasanga ntibumvikana kuri icyo.
yego rero birahari cyane urakoze cyane Pastele Julienne Kabirigi Kabanda Ijwi rya Amerika ku bufatanye na Flash TV yo mu Rwanda izajya bageze ikiganiro bungabunga ubuzima ni ikiganiro kibakangurira kwita ku buzima n'imibereho yanyu ya buri munsi ni buri cyumweru isa 11 n'igice no kuwa kane isa 12 n'igice ku mugoroba kuri Flash TV mwakurikiye icyo kiganiro ku mbuga zacu zitandukanye zirimo Facebook na YouTube kuri radio yacu VOA turabaranditse imwumva ari radio ijwi rya Amerika ivugira i Washington DC mu kirundi no mu kinyarwanda ikiganiro ni muri sanga muri studio ya 7 muri kumwe nanjye Edirwema aho uyu munsi turimo kuganira ku ndwara cyangwa se ubumuga bwa autism cyane cyane twibanda ku babyeyi n'imiryango nibazo bahura nabyo kugira ngo bite kuri aba bana babakeneye ubufasha umunsi ku wundi Reka twakire umukunzi w'ijwi rya Amerika wa mbere Ruhamya Ali Wirweneza. Wirweneza. Uri hehe? Ah, wongo ntaka gugu. Ikibazo cyawe. Ngenda cyambaze abo bantu. Ikintu autism nde na mbere autism Rwanda ibafasha kubana bari mu ishuri. Ese autism ibafasha iki autism Rwanda ibafasha iki? Ikindi kintu nagira ngo mbaze. Ese aba babyeyi badashaka kugira ngo bagaragaze abana babo ko bafite ubumuga abana n'ubumuga ese bababwira iki babakangurira iki ese hajya itegeko riba hashobora kuba ryabahana ikindi kintu ngira ngo mbaze nanone ese autism ishobora kuba yakira ishobora kuba kugira mbona abana bashobora kuba bakwiga bigoranye ese hari ikigero bageramo wenda bakaba bakira bakaba baba normale kuburyo hari ikintu yakora kizima akava muri etape yarimo akajya mu yindi murakoze urakoze cyane Ruhamya Ali aduhamagaye ari i Kigali mu Rwanda bwana Clema Kirenga yaravuze ku muryango Autism Rwanda ndibaza ko abawuhagarariye batari muri iki kiganiro ariko aribaza icyo imiryango nk'iyi ndibaza ko ndetse n'ishuri rya Pasteur Kabanda bakora na uri mu ihuriro ry'ababyeyi bafite abana bafite ubumuga bwa autism aribaza icyo mukora arakoze Eli nange ntabwo ndi muvugarire imiryango ntahagarariye sinamenye uko bakora ariko icyo ngumva muri rusange yaba imiryango yaba amashuri yaba amasantire icyo badufasha icya mbere ni ubuvugizi kuko baravuga ari abahindura amategeko buge no kuba imiryango iriwe mvuga yaragize uruhare nuko haba ubu ndashaka kubishyira mu Kinyarwanda inclusive education kuvuga ngo uburezi budaheza bwakira nabo bana hakaba hari iyo politiki no kuri urwo rwa leta n'ibintu byiza kandi n'amashuri yisumbuye n'amayunivesiti akaba byumva akaba batangiye gusohora abanyarwanda bafite ubwo bumenyi kuba tutakiza n'abavuye mu mahanga wenda nabyo ni ibintu byiza ikindi ni ubufasha kuko ari amashuri ari amasantere y'imiryango bagira uburyo bwo guhugura abantu bakababwira autism icyo ari cyo byongera ubumenyi n'amakuru ku babyeyi n'abandi babitaho bigatuma abana ibibazo bituruka kubitaho nabi bigabanuka umva icyo nabivugaho rero imiryango myinshi yagifasha amashuri ari iki akabona n'abana bakabona mu rugo bakava mu rugo bakagira aho bahurira n'abandi nk'uko Pasteur yabivuze ikintu cya mbere kibica no kubapfukirana mu mazu kuko abashaka kwidagadura bafite n'uburenganzira bwo gukina nk'abandi rero numva icyo kintu kuba bafite aho bajya bakadahura n'abandi ni ibintu bibashimisha cyane Mbona cyo kibazo cyo nabivugaho se bino nasubiza n'ibindi bibiri yarabaje. Eh wabisubizane na Pasteur akaza kugira icyo abivugaho nawe. Ari cyo Eli yaravuze ati se abantu tuvuge badukomeye cyabapfubya bahanwa gute. Nibaze ko guhana nta bakwihutira guhana
ariko kugira ngo abantu babivuga cyambere ntago babigambire ndiko numva rero habaho kubigisha bakabona amakuru bakamenya ko umwana afite uburenganzira bwo kudahutazwa kutavugirwaho amagambo amukomeretsa rero n'ababyeyi natwe ntidukomeretswe bakanayimenya nabo ku buryo bajya banamufasha cyangwa ryo gutangariye nkaho atari umuntu nk'abandi bagomba kumenya uburenganzira bw'abafite ubumuga bwaba ari ubukwiye amasezerano mpuzamahanga yashyizweho umukono mu Rwanda yitwa United Nations Convention on the Rights of Persons with Disabilities. Donc uburenganzira bw'abafite ubumuga ndetse u Rwanda rukaba rwashyizeho umukono kandi no muri politiki z'u Rwanda baragiye babishyiramo kumva yuko agomba kubyubahiriza imba itwabigisha bakwigishwa bakagirwa amakuru icyo cyabahindura naho kubahana simanya ko bya aricyo byahindura cyanyuma cyo yaravuze yabaje ati se abo bantu barakira icyambere hari n'abavuga ko atari uburwayi ari imyitwarire imyitwarire kuko utabipima no maraso ngo ubone nka za Down syndrome n'ibindi ari imyitwarire bijyana n'uburezi kumurira igisubizo ni yego arakura akaba yaba umuntu w'ingirakamaro batanga n'ingero z'abantu bagiye bagira akamaro ba Einstein n'abandi bahanga bakomeye yuko bari bafite autism kandi bagiye bakora iby'ibitangaza byo n'abandi batakoze rero arasimbuye ngo arakira ariko abaho ashobora kubaho akagira akamaro cyangwa se akanarenza cyangwa se ariko kenshi binajyana rero twumve yuko n'ubufasha bwawe ni nanone byatembera bafite ababafasha cyane bashobora guhinduka vuba kubita mu bihugu bikiri mu nzira y'amajyambere aho tutabona ababafasha ku buryo niba banafite n'impano zitaba bitoroshye kugira ngo kuko bariya abana bagira n'impano hari ibyiza bagira kuba bahora bareba akantu kamwe bapfukanije ku kantu kamwe iyo agiye ku kintu kimwe akagikora uwo murimo awukora ngo neza cyane ubwo rero urumva yuko ariko babikeneye ubufasha n'ibikoresho n'ubumenyi. Urakoze cyane Pasiteri Kabanda. Neza cyane ndumva nta kwirwa ndisubiramo ariko koko iyo aba bana baherewe hafi mu by'ukuri ntibahishwe mu mazu kwa kundi usanga hari usanga yaragize imyaka agakura cyane atarigeze ajya hanze nk'uko baba bakingiranye yashoboye kubona ababyeyi bamufasha guhera hasi ni ukuri bavamo abana b'ingiramumaro cyane. Yego murakoze cyane. Hanyuma Clema yaravuze no ku kibazo kijyanye n'abantu bita kuri abo bana ko batangiye kujya bigishwa mu Rwanda ndetse ubu ngubu bakababoneka nkawe ukorana bya hafi nabo ubona abahari bahagije cyangwa se hari ibindi bigikenewe gukorwa kugira ngo kuko n'aba bantu mwavugaga bo hasi babandi batishoboye nabo rimwe bazagira ayo mahirwe yuko abo bana babo baje babona abantu babakurikiranira hafi kandi babigize umwuga. Yego murakoze nuko yarabivuze rwose ubu turimo intambwe nziza cyane igihugu cyacu kimwe kikabikora neza cyane intambwe imwe birihuta kandi turizera ko biraza kugira umusaruro mwiza cyane kuko hari abatangiye hari abarimo baraboneka bafasha abantu bana ariko still haracyari urugendo nko mu nguni zimwe na zimwe haracyari urugendo usanga hari ababonetse bamwe ariko hari izindi nguni nk'abafasha abana kuvuga aho haracyarimo hari inguni zimwe na zimwe zitarabona ikigoranye kubona abantu bafasha abantu bana nk'abo ba speech therapists bafasha abana mu mivugire n'ibindi bimwe na bimwe ariko turi mu ntambwe nziza cyane kandi mu biraza byihuta turabifite ibyiringiro. Hanyuma Pasiteri hari undi muntu utwandikiye anatubaza ese autisme yaba ifite ubwoko butandukanye yigaragaza gute mu bantu bafite ubwo bumuga? Yes, yego ifite igaragara mu bana mu buryo butandukanye kandi usanga umubyeyi umwe amufite hari amasinyi runaka abona
undi ugasanga hari signs runaka abona ziganje kuruta izindi, undi nanone ugasanga hari uruhande runaka mbega bafite iri muri muzike stages zitandukanye nk'uko yari abibajije. Kandi nk'uko nari mbivuze, hari usanga afite ibintu runaka byiganje cyane kurusha undi, n'undi ugasanga hari ibyiganje runaka. Iyo rero baje mu mashuri baba bafite bano abatherapisti babafasha bagahita bamenya uko bagenda bafasha umwana. Yego, nagize mu rugendo shuri ngenda ahantu hatandukanye, nkaza Nairobi, bafite basa n'abari avance bateye imbere mu kuntu, naho nsanga ni kimwe ahari icyo baba barusha abandi, nuko bamaze igihe kinini cyane baramaze bafite ubumenyi, harabaye awareness, ugasanga bafite n'abantu batandukanye babana bafashwa mu buryo buteye imbere, kimwe no muri ibyo bihugu nk'uko wari uvuze muri bitakiri inyuma y'abajyambere wa mugani. Urakoze cyane Pasteri Julienne Kabirigi Kabanda na Clement Kirenga, mugume kuri telefoni mu kanya gato cyane turagaruka dukomeza twakira ibindi bibazo by'abakunzi b'Ijwi rya Amerika nyuma y'aka karuhuko. Ijwi rya Amerika ku bufatanye na Flash TV yo mu Rwanda izajya bageza ikiganiro Bungabunga Ubuzima. Ni ikiganiro kibakangurira kwita ku buzima n'imibereho yanyu ya buri munsi. Ni buri cyumweru saa 11:30 no kuwa kane saa 12:30 ku mugoroba kuri Flash TV. Mwakurikiye icyo kiganiro ku mbuga zacu zitandukanye zirimo Facebook na YouTube kuri radio yacu VOA. Turabaranditse. Radio Ijwi rya Amerika ivugira Washington DC mu kirundi no mu kinyarwanda. Ikiganiro ni muri sanga muri studio ya 7 Washington DC. Muri kumwe nanjye Edi Rwema. Uyu munsi turimo tuganira ku ndwara ya autisme ndetse n'uburyo ababyeyi n'imiryango yita kuri abo bana babyifatamo. Dufite muri studio Pastor Julien Kabirigi Kabanda watangije ishuri High Hopes gita ku bana bafite ubumuga, ndetse na Bwana Clement Kirenga, uyu akaba ari umubyeyi ufite umwana wavukanye autisme ndetse akaba no mwishyira hamwe y'ababyeyi bafite abana bavukanye ubwo bumuga. Kuri telefoni dufite abakunzi b'Ijwi rya Amerika. Frederic Wirweneza. Uri hehe? Nitwa Frederic na uri fenege mu Murenge wa Burega mu Karere kwa Rulindo. Ikibazo cyawe? Ikibazo cyanjye nashaka kandi ndabaza batumire mufite. Indwara ya autism akenshi usanga ari ikintu kibanda mu gace kamwe na kamwe. Cyane nk'ubu wenda nka mu Karere kwa Rulindo. Ubusanzwe imibare atari myinshi cyane, ariko ikintu nagira ngo mubaze by'umwihariko. Niyo basanze nk'ahantu yiganje nta bufasha bwihariye baba babaha kugira ngo bitabweho bihagije. Urakoze, guma ku murongo. Niba ufite ikindi kibazo uze kubabaza Clement Kirenga. Icyo kibazo kijyanye n'uko ngo iyo ndwara ishobora kwibanda mu gace runaka, ibyo byaba ari byo? Arakoze Frederic. Kimwe mu bibazo byo tutavuze harimo kuba tudafite n'amakuru. Nibaza yuko bihuriro ryacu cya mbere no kugira ngo tumenye ko twabafasha, ntabwo tuzi aho abana baherereye, ni bangahe muri buri karere, bafite ibibazo bimeze gute, cyangwa rero nta makuru dufite. Icya kabiri, mu bintu bavuga bitera autisme nta ibintu bitandukanye, kuko nta bushakashatsi buragaragaza ikiyitera. Hari abavuga yuko ari environment cyangwa se aho umwana yavukiye cyangwa aho yatwitiwe cyangwa se hari abavuga ibintu bitandukanye. Rero nta bushakashatsi bwari bwagaragaza yuko biterwa n'ikintu runaka, wenda ngo tuvuge mu karere ka runaka hari icyo kibazo gishobora kuba kitera. Gusa icyo nakeka, niba tuvuge mu karere runaka baba biganjemo, bishobora kuba byaterwa n'impamvu zitandukanye, wenda ku bumenyi, kuba uburyo bakwirinda icyabitera, cyangwa se byarabaye otomatikoma bigasanga wenda bagize amakuru ku buryo baba batabizi cyangwa babizi bisanga
umudamu yaratwite mu buryo bwiza akagira uko akurikirwa n'abaganga sinda nkuvuga ngo ntabwo nta bushakashatsi bwose bugaragaza uko twabafashe rero ntabwo navuga ngo hari ubushobozi bwo kuba twabafasha icyambere wenda uko bafashwa abo bantu icyambere ni ukubabwira ko batihebe cyakabiri tukaba twabaha amakuru bakamenya na autism icyo ari cyo nibura ibabyitirire ibindi bintu nicyo kintu cya mbere umuntu kandi no kubakomeza kubabwira ngo yabyaye umwana ufite autism nta kundi wabigenze ngo afite uburenganzira runaka no kubwira abantu bakabakomeza bumva amakuru y'icyo cya mbere no kubakomeza. Pasteri Julienne hari icyo wongeraho? Icyo nakongeraho sinzi niba numvise neza niba baza ngo yibanda mu gace runaka yego nta bushakashatsi burakorwa bwimbitse ariko sintekereza ko byibanda ku gace runaka kuko kugeza ubu nta banavuga ko bataramenya exactement autism okay bayisobanura mu buryo butandukanye niyo mpamvu kugeza ubu bavuga ngo ni development disorder ubwo mu Kinyarwanda no mu Kirundi ni ikibazo cyo kudakura neza mu bwonko no mu miterere y'umuntu yego bakanavuga ko bavuga ibintu bitandukanye byataka nervous system so sinekereza ko byaterwa n'agace runaka nk'uko yaravuze za rurimbo cyangwa hehe ntekereza ko ari ikintu kimwe cyangwa ikindi muri swati mumi uko nyine yarabivuze mugenzi wanjye mu gusamwa k'umwana cyangwa iki cyangwa arono ntabwo turamenya ko sinekereza ko biterwa n'agace ahubwo byaterwa n'umuntu urakoze cyane Frederic hari ikindi kibazo ufite mbere yuko tukurekura? Oya ndanyuzwe cyane cyo ngicyo murakoze kandi sonora mpaye birasobanutse murakoze cyane. Inshuti z'Ijwi rya Amerika ntimuzacikwe n'ikiganiro gishya bungabunga ubuzima ni ikiganiro cy'umwihariko cya video na televiziyo gisesengura ibibazo by'ubuzima n'imibereho myiza y'abantu kizajya gitambuka ku mbuga mpuzambaga zacu nka Facebook na YouTube ari video. Mushobora kandi gukurikira iki kiganiro kuri Flash TV yo mu Rwanda ku cyumweru isa 11 n'igice no kuwa kane saa 12 n'igice ku mugoroba. Kongiye kubararika. Radio Ijwi rya Amerika ivugira i Washington DC mu Kirundi no mu Kinyarwanda. Bwana Clément Kirenga waruvuze kubijyanye n'ikibazo cy'amakuru kubijyanye n'iyo ndwara ndetse nuko byifashe mu gihugu uvuga ko nta bushakashatsi bwimbitse bwari bwakorwa kugira ngo mube mwamenya neza aho iyo ndwara ishobora kuba yibanze cyane abayirwaye bangana gute ariko mugenekereje icyo kibazo mu Rwanda muri rusange kifashe gute bo kibazo kuko kifashe nibaza yuko cyane cyane nko mu mibare niba uko wenda mu mijyi abantu bafite amakuru basoma bakanabwirana mu mijyi bamaze kugaragara cyane mu mujyi wa Kigali nk'uko Pasteur Julienne yavuze kuba yashinze ikigo akabona abamugana hari ibigo bigira nko kuri bingahe rero mu mujyi bamaze kugaragara ikibazo kitarasobanuka neza n'abo mu byaro tutamenya aho bari aho twagiye tugera mu turere duke duke bakubwira bati babyita amazina atandukanye rero nk'umenye ngo ese ni autisme cyangwa ni ibindi ariko ugasanga yamuvuga imiterere cyangwa imikorere ye ukumva ishobora kuba autisme ariko akabyita ibindi amadayimoni baramuroze n'ibyo mu babyeyi n'ibyo mu muryango bakabapfukirana rero urumva amakuru cyane cyane ari mu mujyi ugereranyije no mu cyaro icyo kibazo ni uko giteye kuba ubu tuvuge nko mu ishyirahamwe ryacu cyangwa se ihuriro turarenga ijana cyangwa 200 kandi hari ababyeyi bafite na babiri ubwo urumva niba tuvuga mubare 100 kandi iyo ni umubare muto ntabwo navuga ngo iyo sample size ni nto cyane ku buryo dukeka yuko rwose bahari ari benshi ariko
babitiranya ibibazo byitiranya cyangwa se akabatagera nahagaragara na gato. Gure urumva ikibazo ntabwo cyamenyekana rwose cyane cyane ku mibare naho bari ibibazo bafite ubuzima babayeho. Pasteri Julien mwigeze kuvuga ko nta kizamini cy'ubuvuzi cyo gusuzuma autisme. Nk'umubyeyi ushobora kuba afite umwana akabona wenda ashobora kuba afite ingeso zidasanzwe, waba wifuza ko umwana we yakurikiranwa ndetse akaba yifuza kumenya amakuru yiyongereye ku byo abona, abigenza ate kuri ubu ngubu? Urakoze. Nk'uko mugenzi wanjye yari abivuze, turacyafitemo urugendo kubera ababyeyi abenshi arabibona ko umwana afite imico cyangwa imyitwarire itandukanyemo, ariko ahari binabivuga neza nk'umuntu uhura nabyo kenshi ugasanga yatabyise dayimoni cyangwa byite imyuka mibi cyangwa byite ibituruka muri jinzi z'iwabo mu mama w'abo mugabo abantu batangira kwitana ba mwana reba muryango wanyu twebwe ntitubyara abana ibintu nk'ibyo. Usanga habamo noneho kutabyemera completement kuko hari nk'abunzi bamaze no kubimenya ko ari autisme, ariko bakavuga ngo ntabwo ndi butere intambwe bimenyekane hanze, ahubwo ndamugumana kugeza igihe Imana izamukiza. Icyo nanone cyacyarimo akantu, kuko urumva hari nk'usanga afite 6 ans, hari abasanga afite 10 ans aracyategereje. Ni byiza nk'umushumba n'umupastori ndabyumva kwizera niko, ariko urumva abarimo ararimita umwana arimo arabuza, sinzi ko mu byo ibyo mvuga, abarimo arabuza umwana mahirwe. Kuko wamusengera cyangwa ukizera ko azakira, ariko ukanamushyira mu ishuri cyangwa ugatera iyo ntambwe. Ndumva aho ngaho sinzi na mugenzi wanjye aricyo yanyunganije. Clema, njye numva ibintu bigoye kubyumva cyane cyane ku muntu utazi bariya bana, ariko biranashoboka. Ni ukuvuga ngo autisme nk'uko mwahoze mubivuga ni autisme ni spectrum, donc baba bafite ibibazo bitandukanye. Rero ababyeyi baba ababyeyi n'abandi babitaho baba bagomba gusobanukirwa ibibazo bitandukanye, ari ukutavuga ubigenza ute, ari imyitwarire yindi umufasha ute. Numva rero nkatwe ababyeyi biragoye kugira ngo unamwiteho, cyane cyane ababyeyi bamwe baba bakora, abandi bafite bagomba gushaka n'imibereho. Rero nko ku mibereho y'umunyarwanda wibereye mu cyaro, numva biracyagoye cyane cyane pe. Hanyuma se nk'umubyeyi uri aho ngaho mu cyaro, ariko wumvaga ko umwana we wenda yatewe n'amadayimoni cyangwa se ari imyaka yindi, akaba afite umwana ufite icyo kibazo kijyanye no kudakurikira, ikibazo kijyanye n'amajwi kutavuga, mu mugiriye inama akora iki? Njyewe inama nabagira icya mbere ni ukumva yuko ari autisme atari ibindi bintu, wenda niba afite ubushobozi kuba yabugeza nko ku kigo bamusuzuma. Kandi gusuzuma nk'uko ngirango wabivuze ntabwo bazamupima amaraso ngo bayisangemo, ni ukumureba no kumugenzura imyitwarire. Kandi ibyo kenshi bikorerwa kuri ayo masantere, sinzi niba kwa pasijiye niba bikora, ariko abarimu cyangwa abarezi babo bana bamaze kubamenyera aramureba agamukorera akamugenzura, akareba imivugire cyangwa uko atavuga, akareba imyitwarire uko atuza uko adatuza uko yitwara, akaba yamubwiye ati noneho ni autisme, cyangwa akamubwiye ati ntabwo ari autisme wenda ni ikindi kibazo. Rero hari biragoye kugira ngo mbe namurangira ahantu, ariko nzi ko pe mba numva twamugira inama akavuga ngo yegere
nibura muri ibyo bigo bikeya bihari bashobora kuba bamufasha nibura kumubwira ngo iyo ni otizime cyangwa siyo. Iyo amaze kumenya ngo rero niyo, hakurikiraho ubundi bushobozi bukenewe bwo kuba yamujyana mu kigo kimufasha, ariko biterwa n'ubushobozi umuntu afite, kuko barishyura baba bakeneye nyine kumwitaho, birahenze, baba bakeneye abo bantu nyine bamwitaho bataraba benshi nk'uko Pasteur Julien yabivuze. Nk'uko uzi ko mu Rwanda nka wita speech therapist tuba tumuvuga nk'umwe tumuzi twese akaba ari umwe, ariko nubwo amashuri asohora ntabwo arasohora abahagije, rero baracyari bake, ariko ari umuntu ushoboye kuba yamuvana Rulindo, kumuvana mu karere ka Rubavu akamuzana aho icyo kigo kiri, indanga kubivuga amazina kuko ntibasenye, akaba bamufasha niba kumenya icyo kintu. Cya kabiri, kutamwita amazina ikigoryi, ikiragi, ikindi cyakabiri kumva yuko kubyakira nk'umubyeyi, abamukomereka ntibazabura, ariko akavuga ati akaba fiyeri kuko jyewe jazo wanjye ndamusohokana nziza nta kintu bivuze, ariko uwamukomeretsa cyangwa uwagerageza kumukomeretsa nka habamo no kwigishwa ngo tuya utuntu ni umutiste witware gutyo, kuko nabaje kuduha serivisi niba ari muri resitora aravuga ati uyu mwana ariko arasuzugura ntoya nafite autisme. Autisme ni iki? Atangira kwigisha. Ubwo rero urumva ni ukwigisha, ni ugutanga amakuru ku bantu bose. Ababyeyi icyo nicyo cya mbere bagomba kudaheranwa n'agahinda cyangwa se ngo bumve ati nagwiriwe n'ishyano, reka murekere mu nzu ya abasore, nibumve ko bafite uburenganzira nk'ubw'abandi bana, bagerageze kubitaho ku buryo burushijeho, nta kundi twabigenza. Ikindi kandi kubasaba yuko abafite ababyeyi bombi bagerageza kubyumvikanaho bitazana amakimbirane, bakagira umurongo umwe kugira ngo bamufashe, kuko iyo umwe yumva ari amadayimoni by'autisme no guhuriza hamwe imbaraga birabura. Urakoze cyane. Reka dufate undi mukunzi w'Ijwi rya Amerika, Ngoboka Jean Claude wiriwe neza. Muravugana na Ngoboka Jean Claude, nimerere mu murenge wa Gashanda, ni mu karere ka Ngoma mu Masaka y'u Rwanda, ni mu karere ka Cyangwa mu Dureme ya mbere. Aba ndi mukozi w'Ijwi rya Amerika mu kiganiro muri Isanga. Banje kubashimira kwa batumire mwadutumiriye, ni iby'agaciro gakomeye cyane kandi nk'abakunzi b'Ijwi rya Amerika rero hano mu karere ka Ngoma mu murenge wa Gashanda. Mu magambo make cyane ikibazo cyawe Jean Claude. Ikibazo cyane cya mbere mbanza kubaza, nk'uko bavuze iyo ndwara ya autisme ni indwara akenshi na kenshi nk'uko turi hano hasi mu byaro usanga iyo ndwara hari abantu bayifite, ariko kuba ubumenyi bwabo no kuyimenya n'ibigo bishobora kubegera kugira ngo indwara bayisuzume bikiri kure. Urugero kuri Centre de Sante ya Gashanda iherereye mu karere ka Ngoma, ushobora kujyanayo uwo murwayi ayifite, ariko wahagera ugasanga nta bikoresho bafite bishobora kuyipima ngo biyibone. Ariko wareba ibimenyetso byayo bavuze haruguru n'uburyo umurwayi aba yifite, ugasanga twe ntatwaje kuyibona, ariko ujyanye mu manyana ku kigo nderabuzima bakubwira ko iyo ndwara nayo afite, ugasanga bigiye gutera ubukene cyangwa se bitera umuhangayiko mu rugo rw'uwo muntu yifite. None icyo ndi gusaba ni iki gikurikira. Ndasaba yuko muri aka karere ka Ngoma mu murenge wa Gashanda mu ntara y'Iburasirazuba hashobora kuboneka nk'abaganga bashyira muri ibyo bigo, cyangwa bakashyira ikigo kuko wabivuze haruguru yabivuze bishobora kugeza asembeze iyo ndwara. Kuko ugereranyije n'ijanisha uzasanga muri ntara y'Iburasirazuba muri aka karere ka Ngoma ibyo bigo ntaho biri. Urakoze cyane urakoze Jean Claude, aho ngaho mu karere ka Ngoma mu burasirazuba bw'u Rwanda. Clément Kirenga, Ngoboka arasa nk'uvuga ko hakwiye gukwirakwiza mu gihugu cyose abahanga cyangwa se inzobere, ndetse no mu bigo by'ubuvuzi bakaba barimo, kugira ngo umubyeyi ujyanye umwana we adasubizwa inyuma bamubwira ko umwana we adafite ikibazo, kandi wenda abo babikoze batabifitiye ubushobozi bwo kuba basuzuma neza cyangwa se bamenye koko ni uwo mwana afite icyo kibazo. Icyo kibazo hari abandi agisangiye nabo. Urakoze cyane. Uwo muntu uri mu Gashanda ndahazi mu karere ka Ngoma, ni tumwe mu turere nyine navuga ngo dukeneye ubufasha cyane. Ariko yewe
icyo navuga ntabwo wenda hakeneye ikigo runaka niko mbyumva ariko inyumviranye numva ntabwo hakenewe ikigo runaka kibitaho mu buryo bw'ubuvuzi cya mbere nta nubwo tuvuga yuko atari n'uburwayi kuko uburwayi ubundi barabutuma mu maraso cyangwa bakabubona ariyo myitwarire nkumva tugira imana kuba dufite leta navuga ngo ihita isanira isama vuba ibibazo by'abaturage bigeze kuvugana na minisiteri y'ubuvuzi tuvugana na MINEDUC ishinzwe uburezi n'izindi minisiteri zo bireba ukabona barashaka kugira icyo bakora kimwe tumaze kubagaragariza ibibazo nk'ibyo ngibyo mugenzi wacu ahura nabyo mu karere ka Gashanga hari icyo bari bavuze ngira ngo cyaba ari igitekerezo ntabwo mpagarariye leta ariko iki gitekerezo nanjye numva twazareba uko tugomba gukora ubuvugizi baravuze bati ba bajyanama b'ubuzima bari ku bigo nderabuzima byaba ari mu cyaro cyangwa ari mu mujyi bahugurwa ku buryo babana baza kwa muganga baje kwivuza ibintu runaka cyangwa se abo bajyanama b'ubuzima bakaba uko bakorana n'abandi bari mu midugudu n'utugari ku buryo bamenye abo bana aho bari bakaba abo bajyanama b'ubuzima bafite ubumenyi bwo kuba bayisuzuma nivuga ngo bagiye bakamenya bati iyi ni otizime ubufasha bugahera aho ngaho urakoze numva rero abo ngabo abakozi bashobora kuboneka hafi mu bigo nderabuzima bakagira ubumenyi kuri otizime numva nicyo wenda byafasha mugenzi wanjye uri Gashanda kuko ni kure ariko mu turere hose nibaza yuko hari ibigo nderabuzima kandi bifite abo bakozi nkabo urakoze cyane mu kanya turaba tugeze ku musozo w'iki kiganiro ariko reka dufate undi mukunzi w'ijwi rya Amerika wa nyuma Jimmy wiriwe neza uranyumva Jimmy ndibaza ko dushobora kuba tumubuze kuri telefoni Pastor Julien Kabirigi Kabanda kuri icyo kibazo cya Ngoboka uri mu burasirazuba bw'u Rwanda yibazaga niba ibigo cyane cyane byita ku bana bafite autisme byakwirakwizwa hirya no hino mu gihugu ahungira ngo yasabaga leta ariko nkambwe mwikorera ku giti cyanyu mwatangije nibyo bigo byita ku bana ese mubona ari ibintu byoroshye kugira ngo nk'ibyo bigo byanyu wenda bibe byagera no mutundi duce tw'igihugu cyangwa se bisaba ubushobozi bwinshi cyane ariko mbere yuko usubiza reka Jimmy bambwiye ko agarutse Jimmy wiriwe ndo ngemba kurikiranye ndi hano imasisi ahitwa Kibarizo yego ikibazo cyawe imasisi bo ngiye kubyerekeranye niyo ndwara nta kibazo mbafite cyangwa se igitekerezo ahubwo nashakaga kubamenyesha ko hano Masisi dukunda ibiganiro byanyu cyane ariko akenshi usanga kubikurikirana live kuri Facebook bijya bitugora ese hari izindi platform cyangwa se undi murongo wa FM dushobora kujya tubafatiraho ahangaha mu gace ka Kibarizo mu karere ka Masisi muri Kongo Kinshasa urakoze cyane icyo kibazo cyawe turagikurikirana hari amaradiyo twatangiye gukorana nayo mu burasirazuba bwa Kongo ubwo mugenzi wanjye arafata telefoni zawe hanyuma tuze kugusubiza urakoze cyane kandi udusuhuriza abatuye imasi yawe kabisa mwaba mudufashije turabakunda cyane ibiganiro byanyu mukomereza ukabisa nyagasana zabahinda urakoze cyane Pastor Julien kuri icyo kibazo narimbajije mbere yuko twakira Jimmy urakoze cyane nkuko mugenzi wanjye yarabivuze kuba bino bigo byaboneka hirya no hino mu gihugu biracyari urugendo ariko kuba dufite leta nziza imaze kubisamira hejuru irimo iriga ku ngamba zafatwa kugira ngo abari hirya no hino bagerweho nabo abo bana bari hirya no hino mu gihugu ntekereza ko nubwo bikiri urugendo mugenzi wanjye yarakomeje kuvuga ngo nk'abajyanama b'ubuzima bakaba batozwa nakagira abantu ba centre de santé bashobora kumenya nk'umwana bakabona byibuze iby'ibanze nk'amasinye ya mbere bashobora kureberaho ntekereza ko kuvuga ngo ibigo byatangira hirya no hino byo n'urugendo rurerure ko na hano mu mujyi wa Kigali ni ibigo bike cyane
ibigo bice cyane nkuko mugenzi wanjye yabivugaga ni ibigo bice cyane kandi nabwo ntabwo bifite abana benshi abo bifite abana benshi kuko ababyeyi bamaze gutinyuka gusohoka bakaba bamishyira hanze cyangwa baganisha abana babo muri ibi bigo nabo ni bakeya urumva ko no mu mujyi biracyari urugendo ubwo no mu cyaro no mu byaro biraza gukunda kuko leta yacu ndumva hari ukuntu bizagenda hanyuma mu gusoza Clement Kirenga ubutumwa ku babyeyi bagenzi bawe bafite abana bafite ubumuga bwa autism mu magambo make murakoze cyane ubutumwa ku babyeyi cya mbere ni bakomere ntibihangane ariko nibumve bwa mbere na mbere yuko mu gihe mbere yo gusaba abaturanyi umuryango hirya no hino sosiyete yuko batabakomeretsa nabo nibabanze biyakire hanyuma bashakisha amakuru ikindi bumve yuko uwo mwana ashobora no kuzavamo umuntu ukomeye uririra akamaro kuruta ibyo bakekaga yumve yuko atari ikigoryi atari amazina yo babita turabakomeje kandi wenda avuga nti bajye badushaka tuganire duterane ingufu bumve yuko waramubyaye n'uwawe kandi afite uburenganzira ndetse ahabwa n'amategeko yabo ari amategeko na politiki yo mu Rwanda ariko n'amasezerano mpuzamahanga yo kudahutwazwa ariko no kurerwa neza nk'abandi umuryango wanyu witwa gute umuryango wacu witwa Rwanda Initiative of Parents on Autism RPIA ntabwo turagira icyicaro dukorera ariko telefoni yanjye niyo bayishakisha nta kibazo nibura ariko nta bundi bufasha nzababwira ni no kuganira no kubaha amakuru no kugira ngo duterane ingufu twumve yuko tutahezwa inyuma n'agahinda cyangwa na stigma urakoze cyane Pasteri Kabanda mu masegonda make cyane nawe ubutumwa ubutumwa naho ababyeyi nuko bakomera kandi bakabyakira mu mitima yabo ko n'abana nk'abandi n'abana bakeneye ibyo n'abandi bafite bakeneye n'abana bazima bafite amarangamutima bakomereka bakeneye urukundo rw'ababyeyi bakeneye n'uwo adashobora kwiyeprima mu magambo ariko n'umwana kandi waramubyaye kuba waramubyaye akeneye ibyo wamuha byose nk'ibyo uha undi aho ni ku babyeyi batarumva ko bafata ayo bashyira abo bana muri ayo mashuri ahenze kuko nkanjye hari abatinyuka bakakwibwirira ngo ndashyira umwana mu mashuri ahenze gutyo ngo azave n'iki cyangwa azabe iki aho rero ndababwira ngo be kwemera kuba bica gusharira kubera ibyo bahuye nabyo kugira uwo mwana ntabwo ari igisebo kugira uwo mwana ntabwo ari umwaku kugira uwo mwana byarabaye kandi uramufite kandi ugomba kugira ishema urakoze cyane Pasteli Julien Kabirigi Kabanda akaba n'umuyobozi w'itorero Grace Room Ministries ndagushimiye kubwa kanya wahaye ijwi ry'America urakoze cyane nshimire kandi na bwana Clement Kirenga nawe wakoze cyane kubwa kanya waduhaye urakoze Edirwema na ijwi ry'America n'ubuvugizi mukoze ndibaza ko mugera henshi Imana wari umugisha pe nawe mwakoze urakoze cyane nshimire injeniyeri wadufashije mu buhanga bw'ibyuma Dieudonne Cyubahiro na Nadia Taha bamfashije kwegeranya iki kiganiro muri studio ya 7 i Washington DC mwari kumwe nanjye Edirwema mbasezeho mbifuriza amahoro n'amahirwe Radio ijwi rya America yabaye isubizo cyacu Radio ijwi rya America yabaye isubizo cyacu mu gukerera igihugu cy'u Burundi yabaye isubizo cyacu mu gutanga ijambo mu banyagihugu yo yabaye isubizo cyacu Tanzijambo abarundi turi ruhutsa mugushikiriza icyo tugona turayaga
tugahuza yo kwitwi rya Amerika radio ijwi rya Amerika yabaye isubizo cyacu radio ijwi rya Amerika.